ndabasuje mwese abakomeje gutega amatwi cano yacu ibigezweho updates bahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyakakanya n'umuhanzi witwa Chris Eazy akaba ari umuhanzi umenyerewe kandi uri mu bagezweho hano mu Rwanda agakundwa n'abatari bakeya uyu muhanzi rero akaba afite umuvandimwe akaba afite mushiki we mushiki rero ni umwana mwiza ni umukobwa mwiza akaba nawe yinjiye mu ruganda rwa muzika uruganda rwa muzika yarwinjijwemo na musaza we Chris Eazy gusa ntago yinjiye mu ruganda rwa muzika nk'umuhanzi ahubwo yinjiye mu muziki nk'umudici ibi ngibi ni byatangajwe na musaza we Chris Eazy avuga yuko uyu mukobwa ari we uzajya umufasha ku rubyiniro mu bitaramo bitandukanye ibi kandi bikaba byaranatangiye dore ko mu mpera z'umwaka ushize wa 2023 muri buka yuko Chris Eazy yari afite igitaramo ibujumbura mu badije rero bamucurangiye harimo n'uyu mukobwa mugabe kazi akaba nawe yaramufashije uyu mukobwa witwa mugabe kazi Aline muri muzika yinjiranyemo izina rya Queen Mother umuhanzi Chris Eazy akaba yahishuye ko igitekerezo cyo kugira mushiki we umudije umufasha mu bitaramo cyaturutse ku kuba yarifuzaga umuntu atazigera abura kandi baziranye akaba agira ati igitekerezo cyaturutse ku kuba nari nkeneye kugira umuntu twakurana tuziranye andi hafi ku buryo igihe cyose mukeneye mubona uyu musore akaba hamya ko kuba yarifuzaga umuntu bakorana bigahorana no kuba nawe asanzwe abikunda byoroheje ibiganiro by'imikoranire hagati y'aba bavandimwe babiri Chris Eazy na mushiki we winjiye muri muzika yitwa Queen Mother nkuko muri kwibona uyu ni mushiki wa Chris Eazy akaba ari umukobwa bigaragara ko akiri mutoya nawe akaba yinjiye mu mubare w'aba DJ hano mu Rwanda cyane cyane aba DJ b'igitsina gore ndabashimiye cyane mukomeze mugire ibihe byiza iyi ni channel ibigezweho updates nahutaha.